forse avrà finta se ci può freddi per se mia politici anni in Rwanda e sta fa ora a fan the world from kingdom by kings to presidency by president kingdoms and subdoms presence of presidency and residence from king and subdom from king and sub in kingdom to president and resident in country or nation or state countryside chiaro countryside umunyacha president present countryside or present countryside with and on in Rwanda East African Africa and the entire world at large presence of countryside and the countryside good day this is your senior politician with total seniority with 200 good many causes which can make Rwanda become the capital city of Africa and as a extra 2,000 good many causes to build Africa for the betterment of all Africans and worldly tourists. Big and big, don't kill any resident. Ebintu tuharabira rero no guhindura ibigoye tukabihindura ibigori tukagaburira abashonje abatemera ko abashonje bahari abo baribesha ni wa muto gutekineka aba batemera ko abakene bahari ni muri ya umugore mu Rwanda muri East Africa Africa n'isi yose tariki 29 z'ukwa gatanu 2018 uyu ni perezida wa Ruda mu Rwanda hose wigisha ku byerekeranye n'umugore aho ni mu buto abagore aho ni mu bwe umugore mu mirimo yo mu rugo abagore mu mirimo yo mu rugo bafata ibendera ku isi ho ariko byagira i Rwanda bikaba akarusho imyumvire y'abagore yarahindutse ni myiza yarazanu irashimisha mufatira kuri urwo ruzete ni abagore mwe abo mu mugi abo mu cyaro ni igicumbi cya muntu umuntu muramubyara mukamuzana ku isi mukamutoza ibyo ku isi namwe mwatozijwe mwaje musanga bibasanganira ababazanye babasanganiza bityo rero abagore murabakataraboneka muri icyitegererezo mukwiriye igihembo cy'akataraboneka n'ibendera ry'abagore bizahora bimanuka ku isi hose ku bw'iyo mpamvu ya kabiri ikomeye cyane abagore batagira abagabo babuzwa gukora ibyo bashoboye kandi nta mashuri ahambaye n'igishoro bafite iki cyitegererezo biritangiriza akazi bakatabizwa kandi agari ikabahiga ikabafata bagafungirwa hirya no hino bafungwa barenga n'inzererezi bakanamburwa utwabo baranguye kuryabo bicururiza kugira ngo babeho nibibe bibi kuri bo n'imiryango yabo ikindi nibibe cyangwa bajye mu bikoza isoni n'ubwomanzi no gufata ibiyobyabwenge ariko ugasanga abantu barabagotaga barababuza imibereho barababuza gukora cyangwa akarimo kandi ntacyo babamarira babafata akaboko ngo babereke icyo bakora nta mashuri ahambaye bafite nta gishoro gihambaye bafite
nabu goga bahayo mashuri nabu goga bahayo cyo gisoro abaraguru baba bashaka hiki ubundi bakaye bakavuga ko babavuganira babateza imbere mu buhe buryo umugore yateye imbere ko tubona atifuriza mugenzi we gutera imbere yabona ateye imbere n'urugo byonyine ruteye imbere ugasanga ntari umwifuriza abaragore bose batezwe imbere ntibagatezwe imbere umwe ngo byitirirwe abasigaye bose kirazira icyitonderwa cya kabiri gikomeye cyane abagore ni isoko y'ubukungu ry'umuryango cyangwa ubukungu bw'umuryango n'igihugu umugabane wa afurika n'indi migabane n'isi yose muri rusange umugore niwe akataraboneka koko nanjye perezida wa ruda maze gusuzumanisha ubushishozi inshingano n'ubushobozi bw'akataraboneka abagore bavukana bakabyara abana bakabarera bakabakuza bakabitaho bakabasigasira bakavamo abantu bakuze abategetsi abayobozi b'inzego zitandukanye ziyobora igihugu n'izikiyobya ndabashimira cyane abagore kuko bayobora neza n'abayoba bakabayobora babayoborera mu nzira nziza nubwo abo bategetsi binangira ariko abamama ntabwo baba batakoze ndabashima nabashimira cyane ikindi mukomereza ingingo ya gatatu abagore bubatse barimo gusenyerwa na divorce zateye ziturutse iyo namwe mutayobeza barababesha baranabakabiriza nimuzumva izo za divorce mwiyubakire izanyu ntizisenye ntizaba bamwe n'ubiwakino bayobya abagore ngo nimusenye divorce irabafasha irabafasha ibafasha iki irabasenyera irabasenyeye ngo namwe muzisenye ntizaba mumere nka barabashuka bashaka baranashaka zimere nk'izabo icyitonderwa nanone cy'ubugira kanga maze abana banyu bavure n'uburere bw'akarere aka ariko kose mu turere 30 tugeze igihugu cyacu cy'u Rwanda mubure uko mubigenza n'abana nyuma babure uko babigenza bave mu nzererezi imbere babuyere bavemo abanywa ibiyobyabwenge byabo barangura bacuruza hanyuma abana bacu bababere amasoko y'ibyo bintu gasi bakore banyarwanda kazi mwese mu Rwanda namwe ntiwashoboye kugera hirya no hino mu mahanga murusheho kwifata neza muha abana banyu uburere bw'uturere twose 30 twa repubulika y'u Rwanda Rwanda bizabafasha gushobora kuba kwisi ahantu hose n'abana banyu ibitsina byombi tuzagira abanyarwanda beza bazayobora afurika neza isi yose ibakunde ibaragize isi ingingo ya kane mwe abagore badafite abagabo abapfakazi abo divorce yasenye mwese abatandukanye mwirinde batabonona ngo mube impabusa bananyuzize metiyo ya divorce babasenyera gusa
mukunde musoko babateshe agaciro kanyu mwavukanye mwakuraziye mwahawe n'ababarezi ibice nabyo bo mu turere tugize repubulika yacu y'u Rwanda abagore mwihesha agaciro imbere y'abagabo banyu ntimwumvire abategetse barabasuka bagamije kubasenyera babonone mu bimfabusa babagire ibiraro babambukireho babareke ubundi baseke mube urw'amenyo urwo nta rundi n'urwenya mu Rwanda ntibikwiye u Rwanda rwa Gasabo Gihangangomijana yadusigiye asigabwiye Kanyarwanda ndindira abo Banyarwanda n'Abanyarwanda kazi neza n'abana babo bazafatire kuri urwo rundi zite Musindi n'abandi bos nimumuve mubareke akaje gahimwa n'akakazanye abo bazanye divorce mubihorere akaje gahimwa n'akakazanye mubihorere bazasubiraneyo ibya n'abo ba agents babo abo babibafashamo mubareke mwiyubakire ingo zanyu nururirimbo nge perezida wa ruda mu Rwanda hose mugumane nararusohoye urahari hirya no hino kuri YouTube muzarukurikire kuri Facebook mugumane muzubake zikomeye abazajya babarana imyaka icumi tuzajya tubaha impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza nimwongera kumarana indi myaka icumi mubongere indi mpamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza y'ikirenga muzajya muzikoresha mu kazi n'izindi zose mpamyabumenyi z'abakozi ba Leta mwubakire abakiri bato imbere mu gihugu mu karere k'ibiyaga bigari hose no muri Afurika no ku isi yose abanyarwanda n'abanyarwandakazi twihesha agaciro tuzaba icyitegererezo mu kubaka ingo za kiremwamuntu ku isi yose murakoze cyane murakarama umunsi w'abagore uzabe mwiza uzahore ari isoko igitondo cy'umuryango nyarwanda zingiro y'ubwonko buzima ubwenge buturuka ku Uwiteka ubwenge budaturuka mu mwana w'umuntu ngo yuko yize divorce aranononosora yanonosoye ibitari byo yari kunonosora uko yakongera uburinzi bworozi ubuvumvu inganda n'ubukorikori bakongerera umusaruro watunga abanyarwanda kazi n'abanyarwanda n'abana babo ku bindi byose barabashuka muzampamagare kuri izi nomero za telefone za perezida wa ruda nje bwite agasaraba 25 3 4 8 6 2 6 murakoze cyane muzabe icyitegererezo ahariho hose mutere intambwe ijya mbere kandi mukomereza ntimugakomereke wabitambika imbere mukomereza mujye mumureka nimumwete nashaka nyerera takare muri boridiri mwemwikomereze muzubake mugumane muzubake zikomere cyane muzaba nyokokuru n'abasogokuru ko babigenza